magara wewe wangu yemumishima ndazihamya imbabazi ze ndazihamya imbabazi ze Yesu Kristo oh shuti magara niwe wenyine wanguye mumishima ndazihamya imbabazi ze yagiriye Yesu twese dufatikanye bila uwepo wake Yesu hatuna nguvu ndani yako ewe Yesu twapata nguvu tutatawala tena tutatawala tena tutatawala tena na Bwana tutatawala tena tutatawala tena tutatawala tena na Bwana tutatawala tena tutatawala tena tutatawala tena na Bwana haleluya tutatawala tena tutatawala tena tutatawala tena na Bwana bila uwepo wako Yesu hatuna nguvu andiwe yako ewe Yesu tupata nguvu bila uwepo uwepo wako Yesu aniwe nani yako ewe Yesu wapata aniwe nani yako ewe Yesu wapata bila uwepo wako Yesu timiza Yesu nani yako ewe Yesu wapata nani yako ewe Yesu wapata nguvu tutatawala tutatawala tena tutatawala tena tutatawala tena na Bwana tutatawala tutatawala tena tutatawala tena tutatawala tena na Bwana tutatawala tutatawala tena tutatawala tena tutatawala tena na Bwana tutatawala tena tutatawala tena tutatawala tena na Bwana tutatawala tutatawala tena tutatawala tena
na Bwana. tutatawala, Tutatawala tena, tutatawala tena, tutatawala tena na Bwana. tutatawala, Tutatawala tena, tutatawala tena, tutatawala tena Bwana. tutatawala, Tutatawala tena, tutatawala tena, tutatawala tena na Bwana. bila wewe, Bila uwepo wako Yesu, ndani yako, ndani yako Yesu, bila uwepo wako Yesu, hatuna. ndani wewe, Ndani yako wewe Yesu, tutatawala, tutatawala tena, tutatawala tena, tutatawala tena Bwana. tutatawala, Tutatawala tena, tutatawala tena, tutatawala tena, tena, tutatawala tena Ngwino, ngwino. Bwana. tutatawala tena, Tutatawala tena, tutatawala tutatawala tena, tena, tutatawala tena Bwana. tutatawala tena, Tutatawala tena, tutatawala tena, tutatawala tena, tutatawala tena Bwana. imigisha yawe yagezeho, unyonyeni yumvishaga yebabawe komona bineze, ibyungorera ijambo rimwe jiva mutima warakoze. imigisha yawe yagezeho, unyonyeni yumvishaga yebabawe komona bineze, ibyungorera Bila uwepo wako Yesu, ndani yako, ndani yako Yesu, bila uwepo wako Yesu, hatuna. ndani wewe, Ndani
subira iminota 2 ube nkwihuta Yesu tena limosana fargandela solo variana mwike hasi. Bwana sifiwe sana cyane, haleluya. Twiyegereje abandi bantu basanze tumaze kwiyegereza abandi. Semeni haleluya. Amen. Boyine nibo bakase urumva banyuzwe. Semeni haleluya. Nari mvuze ngo warigera rimwe na rimwe abantu bagora abandi bakabwira mukomere Imana amashi, bakabwira ngo nimwikirize. Nimba hari ahantu hagoye cyane ni muzu y'Imana, niho umuntu aza komeza guhatira abantu gukora icyo bazi ko ari inshingano zabo. Amen. Niyo mpamvu umuntu wese agomba kumenya kuko igikorwa cyose mu nzu y'Imana ari inshingano yiwe, ari n'umusanzu we kugira ngo kigende neza, atanze wa musanzu we. Amen. Harimo gutera haleluya, harimo gusenga, harimo kubwiriza, harimo kuririmba, harimo gutanga amaturo, byose birakureba. Amen. Turashima Imana yaturinze, twagiye tunyura ahantu hatandukanye, ariko Imana ibana natwe. Uyu munsi twaba turi hano, Imana ihabwe icubahiro. Turashimira ubuyobozi bwa ministeri, abanaziri uhereye ku muyobozi, mwebwe mwese abagize komite yose, kubwo kutugira icyizere mukabona ko ari ngombwa ko tugomba guhagarara hano, tubihe agaciro kandi twarabyishimiye. Imana yo mu ijuru ibaduhera umugisha mwinshi. Amen. Ndashima kubwo abavandimwe
bene data kandi dukomeza gutanga mpore kuri mwene data Makuta yabuze mukuru wiwe, nawe wihangane cyane mu isi wacu n'abavandimwe kuva Nairobi ni Burundi, mwese Imana ibaheze umugisha. Amen, amen. Ndashimira kuri bari abakobwa bombi, Imana yabanye nabo, bari bagiye mu ivuga ubutumwa Bukavu, baragenda baragaruka, Imana ihabwe icubahiro. Amen. Ndashimira kubw'umushumba twahuriye hano kuri afishi imwe, ni inshuti, Imana yamushirweze umugisha. Ndakwishimiye cyane kandi ubarikiwe mpaka ushangaye niko abanyakenya bazavuga. Amen. Semeni haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana tureke gutinda mu bindi. Mwe data Kanyambo nadufashe. Petero wa mbere igice cya 2 murongo wa 3 n'uwa 4. Nimba hari ufite na Bibiliya ijambo ry'Imana aze kudufasha muri tukomeze twumva uko Yesu agira neza. Petero wa mbere ibice 2 murongo wa 3. Yego. Niba mwarasogongeye, Bibiliya iravuze ngo nimba mwarasogongeye mukamenya yuko umwami wacu agira neza, kandi mumaze gusogongera mukamenya ko umwami wacu Yesu Kristo agira neza, nimumwegere. Hari igihe ushobora gusogongera tumenye ko Yesu agira neza, ariko banza usogongere, nurangiza umenye kugira neza kwa Yesu, nurangiza umwegere. Niwe buye rizima ryanzwe n'abantu, kandi niwe buye rizima ryanzwe n'abantu, ariko ku Mana ryaratoranijwe ribiri y'igiciro cyane. Abantu barajyanze, ariko ku Mana rihinduka iry'agaciro gakomeye cyane. Namwe mwubakwe nk'amabuye mazima, kugira ngo mube inzu y'umwuka wera. Naho nushaka kurekera tababonye Bibiliya ijambo ry'Imana. Bibiliya ijambo ry'Imana. Yego. Ninako ibyanditswe bivuga ngo, kandi ninako